nkurikije njye umugabo imana ya mahenonda cyabivuga uhagararanye cyangwa turi kumwe wabona tarankwiriye shima Yesu uhoza marira ndashima Yesu uzi guhoza ane banza ni muri iyo minsi rumaze kubona uriya mugabo oya uri kwiyumva gute mbese mu buryo ugiye gufatanya n'abandi kurwanya iki cyorezo cya Maribaga ni mu buhe buryo mbese uri kubipangamo mu buryo bw'abahanzi ubuyobozi bwacu buradukunda buratureberera cyo nababwira no kubahiriza amabwiriza yose baduha kandi hamwe no gusenga Imana izadushoboza ubwo Yesu ari ku ngoma nabwo badufite nitegeke kuko ntitugukeneye Maribaga yewe Maribaga we Imana ikurusha amaboko iyakuyeho COVID Imana iyirusha amaboko nimuhumure yamwe banyarwanda Imana iyirusha amaboko bakunda icyo nifuza nuko twazahura mu bwami bw'Imana tugaterama birambuye Imana ibampera uburame kandi ikomeze kubandindira iki cyorezo Vanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera zagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo mbashimire kandi mbifuza umugisha w'Imana abakurikirana ibiganiro byacu kuri Jovanesi Family TV uyu munsi murabona ko natembereye nagiye kurebera umukunzi wanyu ahantu bita Norvège muzi ku ndirimbo ntabwo tuzaseba ntabwo tuzaseba yo muri nguma Goliyati yego reka rero dutangire tuganira wenda tugire ikiganiro kigufi ariko cyiza cyangwa se kiza gushimisha abantu bagiye babaza ati se wabo tuzadusuriye umuvandimwe Claudette ko twamukunze cyane cyane nk'abantu bagukunze mu ndirimbo iriya ya Goliyati ukuntu ngo wazunguzaga akabuye ukuntu wahetse ibikapu ni byose n'ibintu byagiye bituma abantu bakwishimira ndetse banagukunda tangira rero twibwira hanyuma udusangize ikiganiro yego murakoze nkuko nababwiye nitwa Uwamahoro Claudette ndi umubyeyi mfite abana babiri n'umutware ibyo ndabishimira nyagasani yego Claudette ubundi busanzwe ni muntu ki ku bantu batamuzi ku muntu basanga kumumenya agerageza mbese bibwira abantu bakumenya mu buryo bworoshye mu buryo bworoshye ndi umukristo wa ADEPR Kiruhura paruwasi yacu ni Muganza kubaza Kiruhura aho yari hasi yo hafi ya Nyabugogo ntagero tugiteranira ubu duteranira Norvège kuri paruwasi yego aha utubwiye kuri umubyeyi w'abana babiri ndakeka niko utubwiye yego abantu benshi bagiye batangiye batubaza iki kintu kandi nacyo kugira ngo tuze guhera mu kiganiro cyacu yego ngo waravuze ngo ngufite umugabo ngo niba sinzi ukuntu wabivuze ariko usa naho uvuga ko akurenze yego dusangize muri make ikintu cyatumye uvuga ko ari akajambo kuko abantu bagiye bagakomantingaho cyane kuri wowe hagati yawe nawe muhagararanye bigaragara nk'aho mbese akurenze gerageza rero kutusangiza impamvu y'iryo jambo n'impamvu wabivuze kuko turatekereza ko tuzanamusura turashaka kuzabasura ni kare rwose muzadusure mu rugo nta kibazo ye abantu bashobora kuba barabyibajijeho bakabifata ukundi bagashyiraho amakomantere ukundi ariko nko mu muco w'abantu bakunda gusenga cyangwa se bazi Imana rira jambo uburyo nabivuzemo ngo wenda ntago ntibikwiriye cyangwa se ntibivamo ndumva ari ryo jambo nakoresheje ngo wabonaga ko bitavamo bitewe n'ubuzima umuntu aba yarakuriyemo se runaka abakobwa bapfa gukora ubukwe ndakeka ni bake ubwo rero nkurikije njye umugabo Imana ya mahenonda cyabivuga ndacyabisubiramo iyo giza amahirwe ukubaka ukabona ugukunda pe ubugomba kumwubaha ukanamwubahisha ukamesha n'agaciro nanone ndacyabivuga ni ikintu gikomeye Imana yo mu ijuru yankoreye yampaye umugabo mwiza pe unkwiriye
Nago bivuze ko mba ndi mubi kuri we ahubwo duhagararanye cyangwa turi kumwe mu kureba kw'abantu wabona tarankwiriye reka mbivuge gutyo wenda umugabo mwiza ugishongore munini wibogari udakwiriye uko ngana kuko ndakeka nakoze ubukwe ndi nko mu biro nka 45 gutyo urumva nayo ndi gato cyane wabonaga bitavamo kabisa nicyo nari nshatse kuvuga muri make rero wenda reka nkwibarize hagati y'aho hantu mu bijyanye nuko uwo mugabo yaba yaragukunze ubona mu by'ukuri kuba yaragukunze ari boga rimeze icyo urakantu nduzi ko wakita ko kari gatoya ubona ari nk'iki cyatumye gukunda ugereranyije no kubitekereza mbo ko kubizera imana kwasenga imana byose nge mbikesha rurema mbikesha rurema wenyine gusa n'imbaraga z'amasengesho nk'uko muririmbye yabivuze ngo byavuye mu mbaraga z'amasengesho n'imbaraga z'amasengesho pe waramusengeye naramusengeye yego ndanagushimira icyo kintu kubona umugore ubasha guhagarara imbere y'abantu kavanga imana yamuhaye umugabo umeze neza umugabo w'igihagararo mbese ni uburyo bwiza bwo kubaha umugabo cyangwa bwo sinaba nabwita kumushima cyangwa kugira gute ariko ni ibintu byiza by'agaciro yego kuko natwe nk'abagabo no kubona umuntu ujya imbere y'abantu akavanga imana yamuhaye umugore gutya na gutya biratugora yego so rero navuga ngo gumamo icyo kintu ni cyiza cyane kandi ntekereza ko umunsi tuzagana n'umugabo wawe azatubwira byinshi kurutaho nzanezeza kubona uko nzasanga nawe avuga nka gutyo uvuga yego ubutanzamubazanira cyane ngo ukurikira Jovanisi murabyumva mwitegure mu gihe gito cyane ndaje mbere ku mugabo wa Claudette w'amahoro ndaje nzamubereke muri uwo mugabo w'igishongoro umugabo mwiza w'igihagararo umugabo mbese nawe ubona ukavugutse koko mu by'ukuri ntago bari bakwiranye tugiye mu buzima bw'iyi si uretse imbaraga z'amasengesho yego hanyuma Claudette reka nkwibarize ku ndirimbo zawe wakoze cyangwa se wahimbye zira ndirimbo niza wahimbye ni wowe wazanditse cyangwa se n'abantu bazikwandikiye oya nta bantu bazinyandikiye nizanjye nizawe yego warazanditse uranakompoza nuza yazo ritimi mbese buri kintu cyose cyakozwe kuri zo n'uwakikoreye ya ubundi mu mihangire yanjye cyangwa se mu kuririmba kwanjye ubuhamya bwa burebure ariko nacamo gatoya wenda bijyanye n'umuhamagaro wo kuririmba kwanjye mbo navukiye mu rugo rukijijwe papa na mama n'abakristo nta byaha byo hanze iyo ngiyo nzi ntabyo nigeze menya nagize umugisho gukirizwa mu rugo cyangwa se kuvukira mu rugo rukijijwe ego rw'abarokore muri uko kugirukira muri ubwo buzima kuba muri ubwo buzima najyaga nkunda gukurikira papa na mama bagiye gusenga ngakurira ku karago mana ikajya imvugaho ndi umwana muto ikambwira ngo mwana wanjye uzankorera nibaza si ibyo bintu ni biki nagera mu rugo nkasobanuza ababyeyi urumva nari ndi umwana bakansobanurira bakambwira ati mwana wanjye niwitwara neza imbere ni heza buri imana ishaka kuzagukoresha mbo ubwo buzima mbukuriramo mba mu gakorari k'abana nkajya mpangira abana ibyo biza kurangira bibaho nagenda nka gutya natambuka nkumva indirimbo iraje n'ubu ngubu njye ntago njya mpanga ngo nandike ntago njya mpanga ngo nandike oya ahubwo indirimbo ishobora kuza bugacya njya muri studio nuko mbayeho ikaza yose yuzuye se ikaza pe nkaba nagenda muri kaburimbo nkumva indirimbo iramanutse nkagera mu rugo indirimbo yuzuye naba mfite ayo mafaranga nkahita mfatiraho nkajya muri studio nuko mbayeho ibintu byo kwandika ngo ndashyira mu makayi ntago byigeze bimbaho kuva kera mu bwana bwanjye ndashimira Yesu wasohoje iryo sezerano rero yari yaramvuzeho ubu aho yasangejeje ni heza cyane indirimbo rero nta muntu uzinyandikira ni wa mugambi w'Imana yego
ndagira ngo wenda udusangize ku ndirimbo imwe waba wararimbye turimbe hakano gato cyane kuri iyo ndirimbo yo ndimwe ya mbere ndirimbo ya mbere waririmbye ya mbere ibanza yeah. Natangireho guhanga watangireho guhanga na karirimbo kavuga ngo ndashaka kuvuga Yesu Yesu wanesheje giti kinganza marombo sambi tarumba bwugamo bwacu Yesu watwemeye mu bamarayika twabuze uwaducungura mu bakerubi twabuze uwaducungura mu baserafi twabuze uwaducungura Yesu uratwemera wemera kuducungura ubwo Yesu ari ku ngoma ntabwo badufite ubwo Yesu ari ku ngoma ntabwo badufite twari kugira ubwoba yaza guhera mu gituro ariko noneho yarazutse Yesu wacu ari ku ngoma intsinzi ni yacu urakoze cyane akarimo numva ari keza cyane iyo ndirimbo yahimbije iki ni cyatumye uhimba iyo ndirimbo mpimba iyo ndirimbo mbo natekereje urukundo rwa Yesu imibabaro ya Yesu nditegereza ndareba ndavuga nti nkiyaza kureba abantu bagufi nkanje nago nari kuboneka muri uwo mubare yego iyo aza kureba wenda akagarukira iyo imahanga twebwe abanyarwanda ntago twari kugaragaramo ndangije nditegereza nsangana urukundo rw'Imana ndavuga nti ubwo Kristo wanjye ari kungoma ntabwo abanange mfite nange naremewe nicyo cyabiteye rwose okay reka tugane wenda mu kintu kizumeze nko twitisha ikiganiro cyacu tugane ahantu waje ku rusengero muri Jovanis turirebe ku ndirimbo waririmbye n'uburyo wagiye uziririmba uburyo wasimbuka kwizigiza ukagenda ukavuna umugara iyo abantu karimba abantu akavuga ati kakana karaza kuvunika noneho twari n'ahantu ku makaro tukavuga ati uyu mwana ko byasa kose ubyinura icya araza no kugwa hasi yego mu by'ukuri iyo uri kuririmba uri kuririmba nizihe imbaraga zigupushinga kugira ngo umere kuriye uririmbe kuriye ubundi ibintu by'Imana sigo nabigereranya nk'ikira bimeze nko gufata batiri cyangwa se sharijeri ugacagenga telefone niko ibintu by'Imana bimeze niko kagenda kajyaho niko kigenda izamu kwa kundaga ko nikagenda kamwe kajya kandi kajyaho tubiri tujyaho telefone rushaho kugira imbaraga nayo imaze kuba furure ni hamwe uburi kugenda iyo ugeze ahera h'Imana wumva ngiye nk'iyomvuye mu rugo wanjye ngiye mu murimo w'Imana mba numva ngiye mu kazi ka Yesu ngira abo mu rugo nti ngiye mu kazi ka Yesu nahagera pe nkakora nk'umuntu numva ushaka kwandikisha umubyizi w'icyanzanye yego ye ubwo rero yongeze kuri stage ntangiye gukora umurimo w'Imana sinza imbaraga zituruka sinza imbaraga zituruka sinzi guheka bag cidukabyaje yego okay reka wenda tuvuge ku ndirimbo imwe waririmbye hariya nkiri wavugaga kuri nde ubwora indirimbo waririmbye havuga ngo hariya Goliyati ego hakaba na yomori nguma okay yomori nguma yomori nguma ndagira ngo dusobanure impamvu y'iri ndirimbo yomori nguma byumvikana ko uri umuntu ushobora kuba uhuye n'ibintu nyine biruhije cyangwa se bimeze ikintu byatumye uririmba iri ndirimbo niki cyaguteye nayo kwiririmba yomori nguma kandi ukiri umwana mutoya wumva n'izihinguma waba waragize zatumye wumva uririmba iri ndirimbo mbo ibyo rero byaba bigiye gufata ubundi buhamya oya ntacyo noshaho gato kandi ndumva nshaka ko ibyo byazaza nko mu kiganiro cyangwa se mu cyiciro cy'ubuhamya bwa kabiri ntacyo noshaho gato yego noshaho gato ya kandi nyinya cyane yibura dutera amatsiko mwese nkaza bivuga ubutaha ko ari ibyo byabyiza shakora kwiri zabivuga ubutaha ndifashe okay ntacyo reka tubirekere gutyo reka tubirekere aho ngaho wenda babyumva bazakomeza bagutegereze cyangwa se bazakomeza bategereze igihe tuzongera kukubonera ugerageze kudusobanurira cyangwa kuduhamya bw'iyo ndirimbo yo muri ngoma yego mu bigaragara bivuze ko mu ndirimbo zose uhimba cyangwa se ujyuririmba buri ndi bose ifite ikisobanura cyane hari ibikomere hari ibisubizo yego hari yo kunesha yego niko ntekereza n'izindi nyinshi cyane bakunzi bangi batari babasha kumva noneho twibwirije kuri rero ya giriya ya
ngo ninde ubwo ni Goliath. Goliath. Yeah. Goliath yo kugira ngo imbira ndirimbo byaturutse kuki? Ubundi iyo mfashe igihe cyo gusoma Bibiliya cyangwa nk'umwigisha akigisha ijambo mwumva riramfashije rya jambo ndagenda nkari byazamo ikintu mfashijwe n'umwuka wera w'Imana ndagenda rya jambo nkari byazamo ikintu nasomye inkuru za Dawidi na Goliyati numva ziramfashije zirongera ziramfashe mbwira Imana nta hantu ubu nta kintu twabyazamo umfashije habavuye miriyandirimba yego okay iyo ni ibintu byumvikana ku mukozi w'Imana wese iri mu mwuka Imana igenda igira ibyo ndayubaka muri wowe bitewe nuko wafashijwe cyangwa se wumvise ijambo ry'Imana yego hanyuma wenda tujye mu buzima busanzwe ni nk'iki mu buzima cyakubabaje cyangwa se kikubabaza kumva wabaye cyane kijya kimbabaza ndakunda kubona useka buri gihe ndagira ngo mubwire imbaraga nke zawe zishobora gutuma ubabara ikintu kiki gituma ubabara cyangwa se ikintu cyakubabaje mbo nge mu buzima bwanjye nkunda kwishima nkunda kwishima kugira ngo umuntu azambone nababaye cyo kintu kiba gikaze cyaba kinanaremereye mu buzima bwanjye nkunda kwishima no kunezerwa cyane bivuze ngo nta gihe na kimwe wigeze ubabara cyangwa se ugiye ubabara oya imibabaro ntago yabura turi mu isi cyane ko turi mu isi turacyafashe igihe mu ntambara imibabaro ntago yabura ariko wari akantu kigeze kumbabazaho rimwe numva umutima wanjye urababaye mbo nari nkiri gupanga uburyo najya muri studio gukoresha indirimbo yego ndagenda negera umuntu w'ahantu hamwe yari umupapa ukuze ukunda kugira abandi bantu inama ndagwira wa mwamfasha ababyeyi banjye mukanyobora inzira cyangwa mukandangira inzira nacishamo ibintu nanjye nkabasha kugira gukora indirimbo umuntu yarambabaje ariko naramubabariye arangije ijambo yambwiye yarambwiye ngo mu mavuta nasutswe n'Imana isumba byose ngo izo ndirimbo zawe yagiye mu mutwe arasibanganya arambwira ngo izo ndirimbo zawe ndazisibanganyije ndazigusibye nzigusibyemo nshaka kuririmba uzajya ujya mu rubyiruko iyo cyangwa muri niba tururirimbire icyo kintu cyambabarije umutima kuva navuka yakumeneye amavuta yameneye amavuta kandi kandi yari umukozi w'Imana yari umukozi w'Imana amugannye nk'umukozi w'Imana ugira abandi bantu inama numva yangira inama icyo kintu cyarankomerekeje ariko naramubabariye wenda muri izo ndirimbo zawe kujya muri studio gukora buri kimwe cyose kijyanye n'indirimbo ubushobozi bukurahe ko ari ibintu bigoye ku bantu badukurikiye batumva mbo ni ibintu bigoye ariko urebye nk'igihe natangiriye wenda ibi bintu byo guhanga ubu mba ngeze kure navuga ngo mba ngeze kure ariko bitewe n'imbaraga umuntu aba afite z'ubushobozi cyane ko ibi bintu byacu bisaba amafaranga ntago ari nk'ibintu nk'ibyo bavuga butumwa muvuga butumwa byuka akaba agasoma bibira kumva arafashijwe agahita ajya kuri stage akabwiriza pe twebwe ibi bintu byacu by'ubuhanzi bisaba imbaraga z'amafaranga mbo ni uguhanga iyo ndirimbo ukayishyira hariya ugategereza bwa bushobozi y'amafaranga igihe azabonekera ukajya muri studio ugakora ya ndirimbo ikazasohoka imeze neza kugira ngo abantu b'Imana bazayumve irimo ibirungo byose byose bihagije ubwo Imana yashyigikiye ubwo bushobozi bukaboneka n'umugabo Imana yampaye umushyigikira wa wundi nababwiye ari yaranje nyine tukarya duke tubonetse ariko nkaba nakora nk'iyo ndirimbo imwe yego abantu bakomeje bibaza impamvu udakora izindi ndirimbo impamvu udakora video ese mu by'ukuri n'iki gituma ibyo bintu bidakorwa nyine ngo nawe ujye ku ruhando rw'abandi n'iki kibitera nubwo bushobozi cyangwa intege nkeya wagiyemo mbo ntago ari intege nkeya n'ubushobozi ariko kandi hagati aho ngaho abakunzi banjye urumva imbaraga zabo nazo zirakenewe zirakenewe kugira ngo bamfate amaboko nk'uko Mose yafatwaga amaboko agashyigikirwa kugira ngo izo ndirimbo zikorerwe amashusho izo ntarabasha kugera muri studio zijyeyo imbaraga zanyu zirakenewe kuko nta muntu umwe wakwishoboza ikintu runaka ngo akigereho murakoze
Ok, ngira ngo badukurikirana umukurikirano w'amahoro Claudette. Rwose wowe utureba, wowe umukunda, imbaraga zawe zirakeneye kugira ngo Claudette agira hagera, akore na video nk'abandi, yakore izindi ndirimbo, afite indirimbo nyinshi cyane, afite z'ama audio ndetse afite n'izindi yanditse atarabasha gusohora. Uwashaka rero kugutera inkunga, ngira ngo turaza gusoza tuvuga nomero yawe ya telefone, tunavuga uburyo bwose uwashaka yakubonamo kugira ngo abe yagutera inkunga. So reka rero dukomeze ikiganiro cyacu gato tugana ku musozo. Ndagira ngo muri make ugerageze kuturirimbira mu ndirimbo, uturirimbire nk'indirimbo buri gice, indirimbo y'indirimbo y'igice cyangwa se akarefure mu ndirimbo gibura nk'eshatu, turirimbire nk'indirimbo nk'eshatu. Indirimbo nk'eshatu, ya reka mpere kuri iriya yo muri nguma. Yego, agace gace indirimbo eshatu cyane, gato cyane. Hari gihe twanyuzamo twibaza ku mateka y'ubuzima, nyamara dukomanze ku marembo y'ijuru muradukingurira, muduha amakuru afatika y'ubuzima bwihumure. Ndashima Yesu uhoza amarira, ndashima Yesu uzi guhoza agapfuka ibikomere, akomora n'inguma zo mu mutima, akomora n'inguma zo mu mutima. Ya mbere yarangirega, ndategeza ko indirimbo yarimbye ari kuri mu mashimwe cyane. Banza ni muri iyo minsi rumaze kubona uriya mugabo. Oya, uzi ko urugo ndumazemo imyaka itanu. Imyaka itanu cyane. Nyine ntekereza ko ubwo waririmbye nyine uri gutekereza umugabo Imana yaguhaye. Mbo, icyo ni ikindi gice cy'ubundi buhamya, ariko yagejeje ikora mbaye nyishimiye. Amena, amena cyane. Ibyumvire mu gihugu cyo mu ijuru. Ariko ugiye gukunda ko akaririmba, akaririmba uri kwikaraga. Nanjye ndagakunda. Rwose, iyo uri gukaririmba, yewana. Nyine umuntu aba avuga ati, umuntu aba aramutse aguye hasi byagenda gute? Kuko ubu ugendera hejuru kabisa. Oya, murasigaye mba mbyumva. Oya, ahubwo iyo ngeze mu rugo, nibwo niyumvamo umunaniro. Ntabura ntabwo. Okay. Turimbura akandi karirimbo rero. Akandi karirimbo karavuga ngo bene se wa Dawidi, bene se wa Dawidi ku rugamba, iyo bumvaga imirindi ya Goliyati biruka nyiraga mu myobo, kubera iterabwoba rya Goliyati, Goliyati yarateye ubwoba. Goliyati, yewe Goliyati we, uyu munsi Imana ikwambura ijambo. Wadukanze igihe kinini cyane, uyu munsi Imana ikwambura ijambo. Goliyati, yewe Goliyati we, uyu munsi Imana ikwambura ijambo. Wadukanze igihe kinini cyane, uyu munsi Imana ikwambura ijambo. Ok, ndagira ngo iyi ndirimbo tuyihuze n'icyorezo kiri ubu ngubu. Icyorezo kiri? Reka tuyihuze n'icyorezo kiri ubu ngubu. Ndagira ngo use n'ugerageza kubwira Imana yambura ijambo. Mbese kiriya cyose tugiranye na Goliyati. Imana yacyambura ijambo. Tugiranye na Goliyati. Tucyamagane muri iyo ndirimbo sa. Cyane rwose. Ndagira ngo ugire igitero uhuza n'iyo ndirimbo, hanyuma ucyamagane. Umuhanzi bivuze umuntu nyine ushobora guhanga ikintu, sibyo? Yego. Kandi bivuze ko abahanzi bafite uruhare runini mu iterambere ry'igihugu, cyangwa mwafasha abanyarwanda mu buryo bwinshi. Ndagira rero ngo wenda mu rwego rw'ubuhanzi bwawe, yego, ngo hakantu nshaka ko ukora, wenda kameze nk'aho sinzi niba ari uguhumuriza abanyarwanda cyangwa niba ari ugukomeza abanyarwanda cyangwa se niba ari ukurwanya bya nyabyo icyorezo cyateye ubu ngubu cyumva cyitwa Maribaga. Ndagira rero ngo wenda ugerageze gushakishamo injyana wabivugamo, cyangwa se nawe wagerageza kukirwanyamo. Yego. Cyangwa wagerageza gushikariza abantu kukirinda, cyangwa wagerageza abantu guhumuriza abantu, mbese uko ubyumva, ariko ugerageze gukora mu nganzo yawe, ugira akantu nawe ukora mu nganzo y'ubuhanzi. Ya, yes.
Ya, ubwo nubwita mangira kuri kamera. Nako kanya rwose nibyo nshaka. Ya, ntacyo ntacyo bitwaye. Ariko iyo maribaga Yesu ayirusha imbaraga. Amina. Maboko y'Imana aracyari magara aracyari maremare. Ariko se buriya ubwo amaboko y'Imana ari maremare. Ubu nta wahita abigenza atya. Agahita hangamo akaririmbo. Cyane rwose. Ifite imbaraga Imana yacu. Ifite imbaraga Imana yacu. Uko yakoraga kera cyane na n'uyu munsi ni kwigikora. Iyo ndwara maribaga ibateye ubwoba nimuhumure. Irusha amaboko isago ndi mwitegetse byarangira. Icyangombwa ni ukuyikomezaho. Maribaga yewe maribaga we Imana ikurusha amaboko. Imana ikurusha amaboko. Nitegeke kuko ntitugukeneye. Yeah, yego. Ukoze cyane kandi karanumvikana. Ngira ngo abantu barabyumva ko impano rwose ntago ari byo wishakamo. Byose umuntu yagwasije ukora ikintu bigaragara ko wagikora cyane. Mu mpano yawe rwose birumvikana ko waza na titre y'ikintu runaka ashaka ko ugikora wahita ugikora kubera ko ni impano yawe. Nzo nta kibazo. Simba ciye mu ijambo. Ariko reka nyemera nkore na gace ka kabiri gato. Kiriya muri bag. Aha, ngira ngo ndumva nako kaje reka ngakore. Indirimbo za muri bag zatangiye gusohoka zo kwamagana muri bag cyangwa se zo kubwira abantu ngo biringire Imana kuko ari ishobora gukura hi muri bag. Ndakore rwose. Reka ngakore gato. Ushobora kuri na ka gatatu. Oya, kankora ka kabiri. Bose urakibuka aho rugeze. Ndi kuri muri bag. Ni igice cya kabiri ngiye gukora. Igice cya kabiri kiragira kiti. Iya turengeye muri COVID ntaho yagiye yarayidukijije. Yewe ndwara widutera ubwoba nawe Imana ikwambura ijambo. Iya habaye cya gihe n'uyu munsi nabwira cyahari. Nakunagarange maribaga yewe maribaga we Imana ikurusha amaboko. Maribaga yewe maribaga we Imana ikurusha amaboko. Nimuhumure yemwe Banyarwanda Imana itubereye maso. Maribaga yewe maribaga we Imana ikurusha amaboko. Maribaga yewe maribaga we Imana ikurusha amaboko. Nimuhumure yemwe Banyarwanda Imana iyirusha amaboko. Yakuyeho jenoside Imana iyirusha amaboko. Iyakuyeho COVID Imana iyirusha amaboko. Byabaye ahubwo numva tuzayikorana. Okay, Imana ishimwe cyane. Ndumva nshimye Imana mu buryo buhambaye kandi ntekereza ko turanasenze. Yego, turanasenze kuko tugerageje kuguha abantu ibyiringiro ndetse no kumva ko Imana irusha imbaraga kuko hahozeho ibyorezo, hahozeho n'ibindi birenze ibingibi. Cyane ariko twizeye ko Imana twizeye ibirusha amaboko. Ibirusha amaboko. Amen. Yo, ubwo rero bari bakurikirana na Jovenis Family TV. Ngira ngo ikiganiro cyacu muracyumvisha uko cyari kimeze. Cyari ikiganiro kiryoshye cyane. Twari turi kumwe na Claudette. Claudette w'amahoro. Yego. Ndeka rero dusoze ikiganiro cyacu atubwira umuntu wamushaka uburyo yamubona, adusobanure neza. Nashaka tubwire n'aho atuye, atubwire n'inzu. Abashaka Claudette rwose ni wofu. Karibu karibu. Abantu bose bamushaka mumugereho, mugende yabaho ikiganiro uko mubyumva. Mugende abaririmbire, mumutumire mu biterane. Ahantu hose ni umuvugabutumwa mu mutumire rwose ari wofu kuba yakorana namwe. Yego. Rero ndagira ngo utange adresi yawe ifatika umuntu yakubona. Ya, kubanshaka cyangwa se uwanshaka, abakunzi banjye aho muri mwese bari mu Rwanda, bari hanze,
Adresse wenda banshakaho nimero ni 078 30 620 49 078 30 620 49 wakwifuza kuntumira kuntera inkunga mbo kungira inama ni karibu kunsura mu rugo wanje nkunda kuganira ni karibu ni karibu amina murakoze okay ngira ngo barayumvishe ntekereza ko iyo nomero yawe ihora iri kuri telefone ntekereza ko inabaruye no kuri wowe kuri ushaka gutera inkunga ya gutera inkunga cyane okay mu ijambo rimwe niki wabwira abakunzi bawe ya ndabakunda nicyo nifuza nuko twazahura mu bwami bw'Imana tugaterama birambuye Imana ibampera uburame kandi ikomeze kubandindira iki cyorezo murakoze hanyuma watubwiye ko iyi ndirimbo cyangwa se akara gace gato y'iyi ndirimbo uturimbiye ya Maribaga cyangwa se yo kwamagana Maribaga urateganya gukora ibindi bice ryari cyangwa se uri kwiyumva gute mbese mu buryo ugiye gufatanya n'abandi kurwanya iki cyorezo cya Maribaga ni mu buhe buryo mbese uri kubipangamo mu buryo bw'abahanzi mbo cyambere no gukurikiza amabwiriza ya leta ubuyobozi bwacu buradukunda buratureberera cyo nababwira no kubahiriza amabwiriza yose baduha tukayagenderaho tukirinda kandi hamwe no gusenga Imana izadushoboza no kumvira ubuyobozi bwacu bw'izi Imana yaduhaye tuzatsinda so urakoze cyane reka ngushimire kandi nkwifurize umugisha w'Imana ngushimire umwanya mwiza uduhaye kandi mbwire abakurikiranya Jovanis Family TV ko mu gihe gito cyane turaza kubagezaho umutware wa ndi babwiye w'ibogari hanyuma mukareba ukuntu nyine byari bimeze nabo bakaduhamya bakabaganiriza n'abantu bakunda cyane reka dusoze rero mvuga ngo Imana ibahe umugisha kandi barinde ibiganiro byacu nakagaruka ciao murakoze cyane